gusa ntago nshaka kumuvuga ako ngiye yarantumye nyine ngende mbashwanishe nk'abantu babakunzi bakundana man nyine sinzi ukuntu nabikubwira gusa Kaganga naramuhemukiye naramusebeje namuvuze nabi kuri najye imbere yabo nkababwira ngo mumbabarire nsabye imbabazi kandi si ubwa mbere nsabye si n'ubwa kabiri sibyo nta nubwo nari kuduhoka batampaye imbabazi ngo numve ko ncitse intege oya nta nubwo ntewe n'isoni no kuwa najye imbere y'itangazamakuru runaka ngo vuge ngo nsabye umuntu imbabazi kubera ko mbizi ko ndi kuzisaba mbikuyehe ku mutima gusa ndanabashimira we na Muhoza bambereye intwari ntago babaye nkanjye bampaye imbabazi pe ndanabashimiye cyane isiki wowe arambwira ati urabigenza gutya na gutya ugenda uvuge ko Kaganga wamuhaye amafaranga 1800 sibyo umubeshyere ku itangazamakuru ubukwe bwe na Muhoza buhagarare ndamubwira Simana icyo kintu ntago kizateza ikibazo gikomeye kirenze icyo ngiye ntekereza arambwira ati oya nta kibazo wowe ko nubundi usanzwe ukina filime wagiye ukabikora ko nta bintu birimo bya danger umubwira rero manis ibi bintu ni ibyanyabyo ntago ari imikino arambwira ati wowe humura mane nabikoze nk'imikino nyine kubera ko nari nkeneye amafaranga sinari nkeneye cyane pe kandi mbona ahantu ubundi buryo nayabonamo ngewe nabikoze nk'imikino ariko ngewe narimo guhemuka yego nakoze ikiganiro cya mbere ewana ndanarira ndanavuga ngo Kaganga yanyambitse ni meta ewana neza saga ya danje amafaranga azarikora ndabyumva ngiye kujya imbere y'itangazamakuru nsaba imbabazi mvuge ko nahemukiye abandi bana biyubakire kuko nabonaga Muhoza atangiye kugira ubwoba Kaganga nawe bose byabacanze nyine urumva umuntu aje kuvuga ngo aragwa amafaranga hano no Kaganga nta gusa ngiye wenzi kuri kwanjye sibyo ari ibintu byinshi maze iminsi numva ngo abantu ngo bahimba content ngo bagira gute ngo bagira gute sinzi nimba warabyumvishe birango bya keza na yaka ngewe ntago nahimba ikintu ngo nkihimbire gutya gusa za no mwitangazamakuru gusa nge nawe twabaye twihaye wenda gapoze anytime simbizi na nubwo nzi nibyo atekereza ntago nzi ngo aratekereza iki cyangwa gusa cyo namubwira cyo ndifashe nta kintu mvugiye imbere y'itangazamakuru wenda ya gusa ngenda mukunda nabo arabizi ko mukunda arabizi pe nta nubwo yabishidikanyaho gusa aza akazi muri make nemeye gufata pose kubwe muri make aza akazi dia sete ntabwo nshaka kugusubiza ntabwo nshaka kugusubiza ko ibyo bibazo uri kumbaza sha aha tu fresh ari yangi siti yangi iba yagize iti siti ya wati ngo iba yakugiriye ikigongwe ibyo bintu uko ntabyibuka mbivuga nyamara ntabyumvishe warabyibagiwe ahubwo wa musore we ngira ngo rero bishobora kuba ari ubwa mbere uyu mukobwa murimo kumubona kuri kamera z'umutako TV reka atangira twibwira ubundi mubwire nanjye mubaze musobanurire ubundi abanze amenye n'impamvu namutumye kugira tugire ibyo tuganira hola meze mute amazina nk'ibisanzwe n'umutoni Diane nakoze kumbi kaze umutako TV ngira ngo rero muramuzi umukobwa yagiye agaragara ahantu henshi hagiye hatandukanye bavuga ku bintu byinshi bigiye bitandukanye amakosa yakoreye bagenzi be gusa ibyo ntago ndi buze kubyibandamo cyane Mutoni Diane uri muntu ki mu buzima busanzwe urarega nta muntu wimenya ubwiye ngo ndi runaka okay ndi Mutoni Diane nyine nicyo niyiziho mu buzima busanzwe umuntu ukunda guhora nishimye biba hakeye ya kandi buri ibyishimo biranahenda ariko ndabizi ko ndi umuntu ukunda guhora nishimye kubera ko narisobanukiwe nzi uwo ndi we nyine
Nijoro rwo twavuganaga kuri telefone wari umubwiye ati shase tati bimeze nabi cyane ati rwose merewe nabi cyane ibintu nago byifashe neza ati n'ukuri ku Imana tubu ngubu umuntu twakundanaga yaneye indobo nabyo ndagira ngo tube hanze kweri Setu ajumba barako. Mapfuye. Abishize hanze mane nako naga ninge byaturutse usibye ko narubwo yanteye indobo. Kandi wambwiye ngo yakwanze. Ya hari byo tuto urabizi mu rukundo hari abantu nyine utumvikana no muntu ku kintu simbizi wenda nimba azagaruka inyuma. Ariko ntaga ari byiza pe naba ndimo kubeshya. Ako yaguteye indobo. Oya ntago yankubise indobo yumve neza twafashe pose mu rukundo ariko nago vuze ngo ni indobo ko ntago yeru yambwira ati mva arundi mu baby inshuti yanjye bayirutse gukatira mu baby ishize ahambwira ati shase tati ngewe jama yaneye po none uyu ngo bye byamubabaje bya danje shakanaga bari sa uwo mukunzi nawe yamukoreye po man uko ukora iki mu buzima busanzwe Okay, mu buzima busanzwe ubundi ndi umwanditsi. Ya niko kazi kanjye ka buri munsi kambesha. Wandika iki? Ya. Kuko n'abatera tatuwaje baba ari abanditsi yes, uri umwanditsi mu bijyanye n'iki. Umuntu nakandika ibitabo by'amanovo. Nakora ku kinyamakuru icyo ari cyo cyose. Wenda hari n'ikinyamakuru nakoreye ariko sinshaka kukivuga. Wenda kubwo kuba nabishaka nyine. Ya. Ufite ijosi ryiza barabizi ufite ijosi ryiza cyane abahungu benshi barabimbwira wambwiye ko ngo buriya ngo ushobora gukora mu gataho merci wahoze utubwira mbere tutaratangiye ikiganiro ati wakora mu nganzo ati hari abahanzikazi benshi warusha ndagira ngo ubanze uhakapera abantu badukurikiye ubundi tuze neza tumeze fresh dutuje waretse kunteza abastari Baraba beshya ratene niganirira. Ngaho duha kapera basi. Oya kereka ndi muri dushe mu nzu. Wa mukobwa uzi kabari seriye. Yumvamo nyine gusa muri iyi minsi hari akarimbo kari kunkorera nyine tu. Bakita ngo iki? Shamani ni na ndirimbo ya neringabo iri kunkorera kuko ndayikunda byaje. None baravuga ngo nwe. Ngo nwe. Ya shaba ngo nimba ari tu sindayemenya neza ariko kandi na ni agira uvuga ngo nwe iyi mihandi iradukanda ubanze kuba kapira gusa nwe nari ngabo respect umusaza kabisa bari n'abakobwa batangiye kwisuhurisha abantu ubwo nawe rero utangiye kuvuga ngo nwe uramuha respect ngo neringa ngo respect umusaza cyabwo ara akaba kabyisha inyuma abenshi murabapfira mukanga kubivuga reka nkubwire ikintu naye rero ndamutse nkunda umuntu ntago namutinye kumubwira ngo ndamukunda nese yanyica nese ku kimwe bw'abahungu mugenda mukabwira abakobwa ngo murabakunda neringabo ubu tuvugana turamutse tuguhuje nawe niki kintu cy'ambere wamubwira namubwira ko afite impano ndumufana kose amugira ati okay iri andirimbo wakoze rwose wayikoze neza respect nk'umuntu nyine ufite umurongo uzi kwandika pe gusa nta muntu wanga inyongera ushobora no kubonda wanamumeneramo re aha ibyo tubireka reka ibyo tubisimuke ntari kuko ndabizi neza ko uyafite amafaranga uyafite pe nayo ni ukuri okay mu byo twe twaguhamagariye kujya tuganire nabonye hari ahantu wapfukamye urimo kwaka imbabazi ziriya mbabazi wakagaza ari iziki ya nibyo imbabazi narazatse nazatse umutipe bita Kaganga ndabikeka ushobora kuba umuzi sibyo nzaka n'umusheri we witwa Muhoza ukuri ntago nababereye umwana mwiza ya kandi imbabazi nabatse nazibatse n'ukuri mbikwe ku mutima kandi n'ubu nubwo wenda twahuye tukaganira tukanabikemura bakamba imbabazi ariko gusa n'ubu nakomeza nkajya imbere yabo nkababwira mu mbabarire kubera ko nzi ko nakoze iki ikosa tukuzi nk'umu ex wa Kaganga cyane mbere mugikundana ni ibiki
nibiki uzi kuri Kaganga nibiki wagiye ubona kuri Kaganga uri abantu bakundanye baba bafite utuntu bashobora kuba umwe yavuga ati shanye mwibukira kuri ibi niki wabonye kuri Kaganga mani Kaganga n'umutipe uri honnête cyo nicyo kintu cy'ambere wabasha kumenya kuko nago Kaganga ari umuntu w'indyarya cyane yego nyine nago byabura pe ariko ni umuntu uzi kuvugisha kuri ya ariko ari ikintu tadusobanuye neza dia ngiye mubajisha impamvu wabasabye imbabazi uravuga ati Kaganga namusabye imbabazi n'umudamu we musaba imbabazi niye mpamvu wari wakoze iki niki cyatumye basaba imbabazi Okay sinzi nimba wenda ujye ukurikira ibiganiro njya nkora gusa Kaganga naramuhemukiye ndabeshya ngo namuhaye amafaranga 180,000 kandi mbeshya ariko nabikoze kubera ko nari natumwe n'umu ex we ntashatse kuvuga n'ubu ntashaka kuvuga kubwo wenda kwanga ko nateranya abantu cyangwa kubwo umutekano wanjye sibyo ako sibyo ko nta nubwo ntewe ubwoba n'uwo mu ex we sibyo gusa ntago nshaka kumuvuga ako ngiye yarantumye nyine ngiye nembashwanishe nk'abantu b'abakunzi bakundana mani nyine sinzi ukuntu nabikubwira gusa Kaganga naramuhemukiye naramusebeje namuvuze nabi pe nubu imbere y'imbaga y'igihugu cyango imbere ye n'imbere y'ababyeyi be n'abavandimwe n'abari muntu wari we wese umunsi cyango baziranye nukuri najye imbere yabo nkababwira ngo mumbabarire nsabye imbabazi kandi si ubwa mbere nsabye si n'ubwa kabiri sibyo nta nubwo nari kudohoka batampaye imbabazi ngo numve ko ncitse intege oya nta nubwo ntewe n'isoni no kuwa najye imbere y'itangazamakuru runaka ngo vuge ngo nsabye umuntu imbabazi kubera ko mbizi ko ndi kuzisaba mbikuye he ku mutima ya gusa ndanabashimira we na Muhoza bambereye intwari ntago babaye nkanjye bampaye imbabazi pe ndanabashimiye cyane reka ngushimire we dutangiranye iki kiganiro nizeye ko turaza kukijyana ku musozo ushobora kwibaza ngo turi hehe turi twicaye turi kuganira na Diane na hagana henda ahantu heza cyane ahantu hitaruye ahantu hari ubusitani bwiza bakira makwe uramutse rero ufite ikirori runaka urabona ko ahantu turi ni heza cyane mbona mbibabwira aha ngaha turi rero n'ahandi ni kuri Green Square Garden Park iherereye hano ku Kinamba ubufasha gahanda akajya ku rwibutso muri metero 300 naga ni metero nyinshi ukuboko kw'iburyo niho Green Square Garden Park bakorera nibutse abanyarwanda muri rusange igihe turimo ni igihe gikomeye turi mu bihe bitoroshye aho tubangamiwe n'icyorezo cya COVID-19 mwibuke nyamuneka gutegura bimwe mu minsi mikuru cyangwa se mu birori ariko mwubahiriza amabwiriza duhabwa na Minisiteri y'ubuzima twambara agapfukamunwa neza dusigama intera hagati n'abagenzi bacu urabona ko na Diane nasize mina intera noneho rero icyo nidufatikanyiriza hamwe tuzabasha kurwanya COVID-19 turacyari umutako TV turi kuganira na Diane wanumaze kutubwira ngo ubunago babaye nkawe wasabye imbabazi baraziguha ariko ari ikintu ngiye nashaka kumenya ku giti cyanjye ni ibintu yego bimaze igihe runaka bivuzwe ariko nanjye iyo nshaka kumenya ku kintu mbashaka gucukumbura neza kugira mbanze nsobanukirwe icyo kintu ese ni ikintu ki icyabiteye ni iyihe uwo mu ex ajya kukubwira ngo ujye kubashwanisha ni icyo yakoresheje kugira ngo agufatishe ubashe kuba wakerekera mu nzira yo guteranya ba bantu Okay ikintu cya mbere festival ikintu cya mbere nabanza kukubwira ntabwo njye nawe twe tuziranye yarampamagaye nkuko nawe wampamagaye ntakuzi sibyo kansaba ko twakorana ikiganiro ya amaze kumpamagara arambwira Diane bite ni sawa makuru yawe ni meza ese wakundanye na Kaganga yego ndifuza ko twahura tukaganira ya twarahuye turaganira umunsi wa mbere wa kabiri wa gatatu ku munsi wa kane njyewe nari mfite ikibazo ndwaje umubyeyi mani nena sinzi ukuntu nanabikubwira gusa njyewe nzi ukuri kwanjye sibyo ari ibintu byinshi maze iminsi numva ngo abantu ngo bahimba content ngo bagira gute ngo bagira gute sinzi nimba warabyumvishe birango bya keza na yaka njyewe ntago nahimba ikintu ngo nkihimbire gutya gusa
gusa sinana nta kintu mbese na kimwe mfite nakuhimbiraho ngo ngubwire ngo ndakubeshya sibyo ariko baby nyine twabaye inshuti abanza kunyigira inshuti ariko ntiyambwira ikintu cyanyacyo kimunzanye nge naje kugira ikibazo namubwira se wangurisha ibiceri gutya na gutya nafite umubyeyi urwaye namubwira wanije ibiceri gutya na gutya baby arambwira ati rero mbere yuko nguha ibyo biceri nawe hari icyo uri bunkorere mane ntago nayisanzwe ngaragara kutangaza makuru wenda ngo ndi imbere ya kamera ndi kumwe n'umunyamakuru nshobora kuba narakinaga amakomedi cyangwa nkakina ibindi bintu bijyanye n'amafilimi ariko ntarajye kwitangaza makuru ngo wenda ngiye kurebwa n'abantu ku bintu by'ukuri arambwira rero Diane nimba ushaka amafaranga ndayafite ndayaguha ariko hari icyo ugiye kunkura ese iki wowe arambwira ati urabigenza gutya na gutya ugenda uvuge ko Kaganga wamuhaye amafaranga 1800 sibyo umubeshyere ku itangazamakuru ubukwe bwe na Muhoza buhagarare ndamubwira Simana iki kintu ntago kizateza ikibazo gikomeye kirenze icyo ngiye ntekereza arambwira ati oya nta kibazo wowe ko nubundi usanzwe ukina filime wagiye ukabikora ko nta bintu birimo byadanje birenze umubwira rero manisi ibi bintu ni ibyanyabyo nagari imikino arambwira ati wowe humura mane nabikoze nk'imikino nyine kubera ko nari nkeneye amafaranga sinari nkeneye cyane pe kandi mbona ahantu ubundi buryo nayabonamo ngewe nabikoze nk'imikino ariko ngewe narimo guhemuka yego nakoze ikiganiro cya mbere ewana ndanarira ndanavuga ngo Kaganga yanyambitse ni meta ewana neza saga ya danje amafaranga azarikora ndabyumva nawe utari hano kubw'amafaranga nago waba urimo kumbaza mama ngaho ndakumva ndimo ndakubwira kuri kuko buriya ngiye iyo nakoze icyaha ndakemera nkanagisabira imbabazi okay baby arayama nubwo wenda ayo mafaranga nta kintu yamfashe kubera ko n'umuntu byarangiye umubyeyi wanjye apfuye mama apfuye mani ntabwo ibi ngibi yari sinzi ukuntu nanabivuga ni true story pole ndabyumva mani bukeye arongera arambwira ati okay biriya ntibyakoze ntibashwanye subirayo kubera iki yari yarampaye amafaranga ye sinavuga umubare we wari uri mu kazi mani nakoze ibiganiro bigera muri bitatu cyangwa bine mbona ibintu maze gukomera mbona ibintu bitangiye gufata indi ntera njyewe ikintu cya mbere naricaye nitekerezaho ndavuga ibintu ndi gukora ni ubugome kandi ni ubuhemu cyane nicaye ndamubwira rero inshuti yanjye ntabwo nkwangana n'ikibazo njye nawe dufitanye sibyo fata amafaranga yawe ngiye amafaranga narayashatse ndayamusubiza ngiye kujya imbere y'itangazamakuru nsaba imbabazi mvuge ko nahemukiye abandi bana biyubakire kuko nabonaga Muhoza atangiye kugira ubwoba Kaganga nawe bose byabacanze nyine urumva umuntu aje kuvuga ngo aragwa amafaranga hano no Kaganga ntabwo yigeze ajya mu itangazamakuru ngo yihakane ko wenda tutaziranye yaragera avuga koko ni ex wanjye ariko nta mafaranga yamaye sibyo nawe uri umukobwa watekereza urumva ndavuga ntabwo ntiyashaka fata amafaranga nzamura mikoro gato cyane turabishwanira umubebe arambwira ati kubera iki kunkoreye ibi ngibi kubera iki wigaragaje gutya nambwa ntabwo mbishaka njyewe nyine mbivamo nicyo kintu cyatumye mfata icyemezo nkavuga sinkeneye gusenya urugo n'ubundi ntagiye kujya kubamo reka nyine njye gusaba imbabazi abantu benshi barabingayire baranuka amakomenti y'abafana mwese narayabonye mwarakoze respect kabisa kandi mwarakoze kunuka ariko nta kintu bintwaye ibitutsi byanyu kubera ko nari nzi ko wenda basi ndi gukora bwo ikintu cyanyacyo niba umuntu yagutuka ariko wowe uzi ko uri mu nzira ya nyayo icyo kiba gihagije niyo mpamvu rero nafashe umwanzuro ndavuga reka njye gusaba imbabazi kuko nabonaga ko nagize nahemutse Kaganga rero na Muhoza reka mbanze nabo mbasuze cyane aho bari bakomeze bagubwe neza turabifuriza imigisha n'amahoro bituruka ku Mana kandi urwo rukundo rwabo ruzarambe koko kandi bazagiraho bava naho bagera mwarakoze cyane guha imbabazi uyu mushiki wacu none ubu tuvugana dia ko amaze gusaba imbabazi wa muntu wagukoreshaga biraza kugenda gute mani njye nawe ndi gikoresha cy'umuntu icyo kintu cyo nawe ni ikintu agomba kubanza akamenya kandi narabimubwiye
kuko nimba yarampaye amafaranga yiwe nkayasubiza ubwo nimba twarisinye kontra nge nawe twarayiseshe nyine nta kontra igihari sibyo ntago yankoresha aca handa ashakire kuzindi nzira nyine simari ya ubu se mujya muvugana ntago tuvugana se urumva nimba umuntu agutumye kwica umuntu ntumwice wowe yakubonye arakwica sibyo kuko wowe uba waranze gukora icyo we yashakaga sibyo hago twavugana nyine twavugana gute kandi dufitanye beefs zuko nta mukore ibyo we yifuzaga urumva twavugana ikibazo gikomeye ya ako wenda ubizisaha kaganga na muhoza ni fresh na kibazo bakwabariye muri guciringa muri kuvugana kuganira tumeranye neza nge nabo nta kibazo na kimwe dufitanye sibyo niyo mpamvu ubona wenda n'agasura kanje wenda gasukundi wenda nishimye mu gakeya nuko wenda numva ko umutima wanjye hari akantu gatoya wenda wabuhotse. Sujya yibuka gusenga gasaba Imana imbabazi ko yakoze ikosa cyangwa asabye imbabazi abantu abo bafana banyu Abanyarwanda muri rusange kaganga na Muhoza ubu n'Imana yisabye imbabazi. Sikeka ko ntazi gusaba imbabazi ku Mana mbere yuko abo bose najya kubasaba imbabazi nabanje ku Mana kuko mbanzi ko nta kintu nabashe ngiye ku giti cyanjye nka Mutoni Diane itandi inyuma cyangwa itandi imbere sibyo nacyo ngiye nabasha gukora cyangwa kugeraho atari ku bubasha bwayo urakoze cyane tunagushimiye ku bw'umwanya waduhaye wo kuba waza tukaganira kandi dere koko wanabonetse byabaye sawa cyane uriya muntu se waraye urimo kumbwira ati sha yamemuke kabisa ngiye bira binerega ndacyabifite amatsiko mana ibyo bintu nagabe mwabaye musubitse urukundo mani na warabizi twa nge nawe twabaye dufashimo agapozi kubwo nge ntago namuhemukiye nawe arabizi neza urabana nimba wararebye ikiganiro baherutse gushyiraho kuri Kigali 250 ndakiye kubu ngubu gishobora kuba kimaze nk'umunsi uzabana mu nka sheri ya niwe winzobe ufite ubwanwa sha ufite ubwanwa aha nuko narakubwiye cyangwa se hari nk'umusore twa turi kumwe mbere yuko dutangira ikiganiro wa Rufta Madrid barimo kuvuga ku bintu ngo bigaragara kuri mu kagatari aho ni sibyo mwapfuye n'uri amusherwa kenari hehe urimo kunyinjirira cyane ukakabye urimo gukabye sibyo buriya abantu bakundana baba bafite ibintu byinshi bagomba gupfa bitari ngombwa ko byaza no mwitangaza makuru gusa nge nawe twabaye twihaye wenda gapoze anytime simbizi narubwo nzi nibyo atekereza ntago nzi ngo aratekereza iki cyango gusa cyo namubwira cyo ndifashe nta kintu mvugiye imbere y'itangaza makuru wenda ya gusa ngenda mukunda arabizi ko mukunda arabizi pe nta nubwo yabishidikanyaho gusa aza kazi muri make nemeye gufata pose kubwe muri make aza kazi dia sete ntabwo nshaka kugusubiza ntabwo nshaka kugusubiza ko ibyo bibazo uri kumbaza aha tu ku makuru mfite nzi neza kuri umubyeyi ufite umwana mwana se uraho ubwanwa ni papa we cyangwa papa yari ko ibyo bintu ntabwo ari ngombwa kubimbariza hano sinshaka kubisubiza sinshaka no kubivuga ariko nidusoza uraza kumbwira ya ndakubwira afite kwiriya kamera ndimo kubona imbere y'amaso yanjye uyizimye nyuma turi we vugana ariko dukazikuraho ya angaba ba winjiye mu buzima bw'umuntu cyane mumbabarire kuko nanjye mu byo nshinzwe kubaza nibyo kandi kubaza bitera kumenya that's fine kubaza ni byiza bitera kumenya ariko ntabwo nagize igitekerezo cyuko nifuza kuza kuba nazaguhuza na muga na kaganga nari mvuze ngo muganga sorry kuba nazaguhuza na kaganga ndetse na muhoza muri batatu ibyo birundamutse mbikoze wabinyemera cyangwa usanze turi kumwe nabo wahita yirukanga ukanga ko wakigera ngo njya mu ngi bibaza ahubwo ndahagarara ngahangana n'ukuri kwanjye ntabwo ngende muri ba bantu bahunga ibibazo byabo wapi
ndahagarara ngahangana n'ukuri kuko iyo mpanganye n'ukuri bituma hari step mbaho nkajya kuyindi uzaduhuze na kibazo nka ex wa Kaganga mujya kuva mu rukundo we na Kaganga niki cyabiteye ya tujya kuva mu rukundo nge nawe twaraburanye kandi tuburana igihe kinini ariko mu byukuri nta wigeze abwira undi ngo ndakwanga cyangwa undi ngo ndakwanga bivuze ngo nubwo bitewe wenda ushobora kuva hano hajya hano sikiri kwa gakire ukajya gutura nka Yesu hirusize urumva umuntu uri kwa gakire ni rusize ni ibintu bibiri bitandukanye harimo urugendo runini ntabwo rero mwahura inshuro nyinshi yatwaraburanye kandi nawe yigeze abwira undi ati ndakwanze ubusa ku kantu ntabwo gashobora kuzagaruka twaje guhura nyuma buri umwe yaratangiye ubuzima bwe n'undi yaratangiye ubuzima bwe ntabwo kazamo kubera ko ibyacu nyine ni ibya kera nibyo mu bwana byararangiye nyine niko nabyita ni nako wenda nabivuga mwakundaye mukiri bato ya cyane niwe wagukuye mu busugi ushatse kuvuga iki ushatse kuvuga iki uvuze mu busugi reka nze nsoze utaza kumubitira kuri kamera ngo ni kukwinjirira cyane mani uri kwinjira nese se yaba umukobwa w'isugi n'utari isugi reba nkuri wenda uriya se wambwira ngo ni isugi shaseti ako kantu uri gushyira muri aga ari fresh umukobwa w'isugi se ubundi umurebye mu maso uramumenya nana biba byigaragaza warabyibagiwe wa muhungu ngira ngo bakaganga na biki kiganiro bari buze kukibona ndetse n'abanyarwanda muri rusange kandi ni byiza cyane kuvuga uti biya ntago ari content nyamuneka ntago ari content ariko subwo nkiyumbaza yego kumana nyagasani si wabyumva ariko sha nyine abantu rega buriya mu buzima ntago wabaho uko abantu babishaka ahubwo gerageza kuriya iriya shusho abantu bakubonamo cyangwa uko bo bashaka kubaho ubereka ibitandukanye wahitandukanira kuko umuntu warakubona mu muhanda akifuza gupfa kandi mutanavuganye cyangwa mutaganiriye ubwo rero abantu ugiye kwita ngo bavuze ngo bla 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 nta kizageraho okay urakoze cyane ntabwo turi bujye muri byinshi gusa ubutaha turafata undi mwanya tuzongere tubonane nawe tuganire kandi nzi neza ko uzabyemera reka rero ngushimire wowe twatangiranye iki kiganiro tukaba tukigeze ku musozo uyu ni umutako TV ngushimire wowe wakoze subscribe nawe utarakora subscribe wibuke gukora subscribe kugira ngo tubashe kubana mu biganiro bikurikira njye mwe muri kumwe ni MC Seti nk'uko bisanzwe reka ndekure mushiki wacu nawe abashe kwerekera ariko ndagira ngo byibura ubaze utundi tuntu dukeya ndifuza ko hari inama usigira abakobwa bari kubyiruka kuri iki gihe ya ikintu nababwira hari ibintu byadutse kumva ngo umukobwa afite boyfriend afite umuntu ngo bateretana ngo ntaga zakora kubera ko afite sheri mwabakobwa mu sheri aguha amafaranga ko mukundanye ariko yamaze kugenda ubaho gute uhinduka indaya cyangwa ukaba umusabirizi kandi ugaba umusabirizi ku bantu batakwitayeho mushaka ibyo gukora akazi karahari wagenda ukaka n'akazi ko gukupa amajaride akazi kari ko kose wagakora kugira ngo ubeho ubuzima bwiza ukeneye kubaho ntugatege amakiriro yawe ku wundi muntu kabisa bakore bamenye ko gukora ari cyo gituma umuntu abaho uko abishaka reka tugushimire ku mwanya waduhaye kandi turakwifuriza gukomeza kugubwa neza n'imigisha ituruka ku Mana murakoze cyane reka ngushimire we twabanye muri iki kiganiro turimo kuganira na Diane nizeye ko turaza gusubira mu biganiro bikurikira uyu ni umutako TV